nabwo bari bazi kubiraza kwagendekera gutyo nabwo bari bazi kurufaya rw'amasasu mbe nako kageneruza kubihuraho nabwo bari bazi kimvura y'amasasu za kubagwaho maze bakamanuka mu misozi birukanga cyane kibuno mamaguru abandi bagwa kugasi M23 ngiye kubyukira mu rwanda ikomeye yari yizi neza ko yamaze kwifatira igice kicanga yifashe n'ibindi cyigiye kubifata nyamara ifagadise ngo ntago igitsindwa ku rugamba bari beshye cyane muri iminsi yazanye imbaraga zidasanzwe M23 bagomba kuyahagiza kugeza ku munota wa nyuma mu mbaraga zikomeye ifagadise wazalendo bongeye kwatsumura kuri M23 maze intambara irongera rumana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nibyo nje kukubwira urufaro rw'amasasu rutunguye abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ahandi ijyo komeje kwiratana ni kimwe ngo nuko ifagadise nimara gutsinda M23 tayal izambo ku mpaka ikagira no mu Rwanda kava no ubuyobozi ufashe M23 kibazo kaba kirangije burundu bazakora iryo kosa bayi kaze Rwanda HTV ndagushimiye cyane ko tubana umunsi ku wundi umenye ibera ku muresezo bwa Congo kijyana no kwisi muri rusange ndetse mu buryo bugiye butandukanye kwinjira mu mikubera muri Congo rero muri aka kanya Repubulika ya Demokarasi ya Congo iri mu kaga gakomeye yibasiwe n'intambara itavaho M23 nayanze kuva ku izima gizarwana kugeza ibyo ishaka bigezeho benshi batangiye gutekereza icyo M23 ishaka impamvu itanga Repubulika ya Demokarasi ya Congo ivuga ko araba Congo man ariko batafite ubwene igihugu bwa Congo ngo n'abanyarwanda bagiye muri Congo mu bwoko bw'abatutsi bakure gusubira iwabo rero bagasigutaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mvugo za 23 nayo yigeze kugira iti batubwiye ngo nago turi abakongoman batwanze nk'abakongoman rero nibatwangane n'umutungo wacu utaga bwacu babureke amateka agaragaza kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo iki gice cy'urasaza bwa Congo cyahoza ari u Rwanda bityo abakongoman bakirimo bakafite umuzi muri iki gihugu cy'u Rwanda bakomoka mu Rwanda bamwajyanye ngo n'abakoloni abandi nanone basigwe n'abakoloni kubwo guca imipaka nabi none uyu munsi Repubulika ya Demokarasi ya Congo yemeje ko batakira abakongomani ari abanyarwanda ngomba gusubira iwabo nabo bati turi abakongomani nimushaka kutwamagana muzatwamagana n'ubutaka bwacu imisozi duteho ni iwacu n'ahandi hantu tuzajya Martin Fayol uyu ni umunyapolitiki ukomeye cyane ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo yavuze ko umugambi hari ushyizwemo imbaraga na leta ya Uganda kimwe n'u Rwanda balkanization guca mu Congo duce maze iyo igice cya Repubulika ya Congo cyo kiva mu majyaruguru kikaba leta yigenga iko yazafata imyaka itari myinshi cyane bakacyomeka ku Rwanda ibindi bica kabyomeka kuri Repubulika ya Uganda maze Congo bakabaye ibyo butaka gutyo biturutse kuri 23 mutwufashwa n'ibyo bihugu byombi n'ubundi bwa Martin Fayulu ngiye kirageze kujya ku ngoma n'ibigobotori yongoyi ibashaka kuba ku bwami muri kano karere M23 yarabihakanye yavuga ko ikirwanira uburenganzira bw'abaturage we b'abakongomani bavuga mu Kinyarwanda batitabwo nk'abandi baturage kandi bidakwiriye izo ntambara zimeze zityo zatumye M23 navuga ko izakomeza akoreshoboka byose kagera ku kishaka FARDC nayiti tuzabahanagura tuzahangana namwe ntabwo tuzaganira namwe ahubwo tuzabatsindisha isasu bubatse imikorere y'igisirikare bakakorana n'imitwe y'inyishyamba kugira ngo Repubulika ya Demokarasi ya Congo itajya gutumwanya irwana n'abandi nk'ubwo bose bahuriza hamwe mu guhangana na M23 kurunga M23 bayicanganyishije mu mutwe nari kumenya ibitero biri guturuka ngo ni uruhuri rw'abasirikari urufaro rw'amasasu menshi ibihumbi n'ibihumbi amasasu arimo kuvugira ku tabwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo maze M23 mu mutwe bigacanganya ikabigwa bibaye kirere hariyo indege za soko M23 ku butaka rifal ndetse abasekari benshi ayo majwi nayo muri video yakizwe ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane rwa X agaragaza abasekari ba M23 bakwira imishwaro birukanka kibuno mamaguru bitewe n'ufaro rw'amasasu rwabisukagaho bakabona batahandaho usibye kwirukanka gusa bakarenga impinga bakirukanka avuga mu bice bajya mu bindi bari ko bahisa amagara yabo
2023 bayagurukiye uburyo bukomeye ngo ntagwagarara biriho ifardes igomba kurwana kugeza ku munota wa nyuma kandi igomba gutsinda. Nibyo koko mu gitondo cy'uyu munsi byagaragaye yuko habye ukimirwana ikomeye Gisirikare Republika ya Demokarasiya ya Kongo n'inyeshyamba bafatanije mu gitondo cyo ku cyumweru tariki 24 ukwakira bagabye igitero ku nyeshyamba za 23 muri Kinyandonyi nyuma yaho izi zigaruriye mu mujyi wa Kicanga ku wa gatandatu ushize. Nkuko umuvugizi wa 23 Lawrence Kanyuka yabitangaje yabinyujije kuri Twitter ngo ingabo za guverinoma FARDC FDLR n'abatanshuro n'inyeshyamba za Wazalendo zateye Kinyandonyi guhera saa mbiri z'igitondo maze bakwira imishwaro. Ariko yagize ati M23 iri kwirwanaho kinyamwuga kandi yarinda abaturage b'abasivili bibasiwe. Urugamba rurakomeje, imirwano iravugwa mu gihe kwa gatandatu ushize umutwe M23 wigaruriye umujyi wa Kicanga mito itwariye Amasisi muri Kivu Amajyaruguru ho mu rasaza bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kandi ibyo byabaye ku itariki 21 byose Kicanga ifashwe byatumye benshi bibaza ko M23 itangiye kongera gutsinda. Nyamara ivugyutse biba muri kino gitondo ngo bigaragara ku mbuga nkoranyambaga M23 kwirokokana hamana ngarike M23 ifite tekinike irusha izindi ngabo za FARDC zose ngo bibwira ko bagiye gutsinda M23 ikabatega mutego maze baza kuwugwamo bagasubira inyuma birukanka n'igice bari barimo bagaba igitero kuri M23 M23 ikagisigarana unayitangaza cyaba kirimo mu gihe M23 yabikubise inshuro izi nyeshyamba ndetse n'abasikari ba FARDC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakigarura n'igice cyose bari barimo. Imirwano yabaye ku munsi w'itariki 21 yatumye kandi igoma haba imyigaragambyo ikomeye cyane yo kwiyerekana kwa Wazalendo ndetse bagaragaza ko bashaka kuzatera n'igihugu cy'u Rwanda. N'imyereko y'abagize ihuriro rya Wazalendo mu mujyi wa Goma byagaragaje byinshi mu myiteguro bamazemo iminsi. Ibyagaragaye ubwo bakoraga karasisi basa n'abashaka kwinjira mu Rwanda ku mupaka muto wa Petite Barrière, ariko bagasubizwa inyuma n'abasekere bo muri iki gihugu barinda umupaka. Imyerekano yari kuba mu gihe abari bari bagiye mu bice bitandukanye birimo na Bwiza kuri antene ya Kanaba ku Gisigani no ku Ruhonga ku mudugudu wa Shonyi bahanganye n'inyeshyamba za 23. Cyakora ntibyabagendekeye neza kuko 23 yabakubise inshuro bagize irihuriro buzimo amunyeshyamba za FDLR bakoraga karasisi baririmba indirimbo zitandukanye ndetse batwaye n'imbunda hejuru, dore ko n'abaturage ubu bose bamaze guhabwa imbunda. Ibi kandi bije kuwa 21 kwakira mu gihe bintuke yita waya wa Monisco kwa 21 kwakira yasabye leta gukura abantu mu rujijo ndetse akanayisaba kwereka cyase kwemera ko yakoze amakosa ikarenga ku myanzuro yo kugarura amahoro mu rasaza bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaba ibitero ku nyeshyamba za 23 ibi ikabeshya kari Wazalendo. Ibi kandi bisobanura ko bimwe perezida wa Kongo akunze kuvuga ko ari gutegura intambara ku Rwanda bitabanga rukubeshya, kuko ibyo aba Wazalendo baba bari gukora baba babibwiwe wenda bakabikora binyuranije nuko babigenye. Uyu mupaka kandi si ubwa mbere ubereye ubushotoranyi, kuko byabaye ubugira kabiri abasekere bo muri Congo binjira ku mupaka barasa, cyakora bakaba baragiye bahagarikwa inshuro nyinshi ndetse bamwe akagenda bicwa bashaka kwinjira ku butaka bw'u Rwanda. Niba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri mu myiteguro y'intambara ku Rwanda, niba kandi 23 bagomba kuyitsinda, haribazwa ngo mbese none umutekano uzaba ugiye kuboneka mu burasirazuba bwa Congo? Ese kuko 23 n'u Rwanda babujije Congo mutuzo, mbese mbere ko 23 iza nkunda amahoro yari ahari? Ibyo biri muri Kinyandonyi niho biri kubera kandi birakomeje. Turi ngo tubwire uko biza kurangira.